turabasuhuje bakunzi b'ubuzima online tv ubuzima online tv ni channel ya youtube ibagezaho byinshi bigiye bitandukanye byinshi bizagufasha kugira ngo ubashe kugenda umererwa neza kugira ngo ubuzima bwawe bugende umererwa neza tugira tuganira kuri byinshi byagufasha mu buzima byinshi byatuma ugenda umererwa neza byinshi kandi byatuma ugenda ugira ubuzima buzira umuze byinshi byagenda bigufasha nibyo tugenda tuganiraho maze ubuzima bukagenda bumererwa neza uyu munsi tugiye kugenda tuganirira hamwe kuri izi mboga za seleri abantu benshi batagenda basobanukirwa ariko izi mboga za seleri zikaba zigufitiye akamaro gatangaje wagenda ukoramo byinshi byagenda bigufasha maze nawe ukagenda umererwa neza izi mboga za seleri ni rumwe mu mboga nyinshi zikoreshwa nk'ikirungo cyane cyane mu isosi yaba ibimera cyangwa se isosi y'inyama bamwe barazikaranga abandi bakazitegura ukundi gusa ushobora kuzijya mbisi kuri salade cyangwa ukazikatatagura ku byo kurya ukazijya ari mbisi ibituma izi mboga rero nziza cyane zitagakwiye kubura ku ifunguro ryawe rya buri munsi ni uko zikungahaye ku ntungamubiri zinyuranye kandi zikaba zifite byinshi zimariye umubiri wacu muri seleri dusangamo imyunyungugu nka kalisiyumu sodiyumu ubutare umuringa zinki na manyeziyumu dusangamo kandi vitamini zitandukanye nka vitamini A vitamini B ya mbere vitamini B ya kabiri vitamini B ya gatandatu vitamini B ya cyenda tukabonamo kandi vitamini C vitamini D vitamini E ndetse na vitamini K hafi ya mavitamini yose aboneka muri izi mboga za seleri tunasangamo kandi ibindi binyabutabire binyuranye hamwe na za fibre tukababwiye ko izi za fibre zizagufasha ku bintu bijyanye na constipation maze ukagenda umererwa neza reka tugiye kurebera rero akamaro ka seleri tukarebere hamwe akamaro ka seleri ku buzima bwa mwene muntu seleri igabanya umuvuduko udasanzwe w'amaraso cyangwa se umuvuduko ukabije w'amaraso cyangwa umuvuduko uba warengeje igipimo mu maraso yawe habamo ikinyabutabire cyitwa fitardus kikaba ikinyabutabire kigabanya ipimo by'imisemburo itera stress mu mubiri ibi rero bituma imiyoboro y'amaraso yaguka bityo bigafasha amaraso gutembera neza bikagabanya umuvuduko wayo iyibi bibaye rero birinda indwara zinyuranye z'umutima hypertension n'izindi ndwara z'umutima zigiye zitandukanye akandi kamaro ka seleri zigabanya cholesterol iyi cholesterol twagiye tuvuga ko ari urugimbu rubi kurya seleri buri munsi bishobora kugabanya igipimo cya cholesterol mbi LDL ikaba cholesterol ihindura cyangwa se ihinduka nk'ingese mu mijyana y'amaraso bikagenda bikora ibintu bimeze nk'iplakete iyo LDL cyangwa se iyo bad cholesterol cyangwa se ibyo bivuta urwo rugimbu urubi rukagenda rukitsindagira mu mitsi maze imitsi yawe ikagenda igira ikibazo izi protein rero zitwa fotoreduc kandi zituma habaho ikorwa ry'indurwe nayo ikaba igabanya igipimo cya cholesterol kugabanuka kwa cholesterol bituma imikorere y'umubiri igenda neza kuba harimo fibre bituma cholesterol mbi ibasha gusohorwa mu mubiri akandi kamaro ka seleri irinda indwara zimwe na zimwe seleri zifasha mu isohorwa rya
acidique cyangwa se uric acide ikaba izwiho kuba ariyo itera indwara ya gute. Ibi biterwa n'uko seleri zifasha umuntu kunyara inshuro nyinshi. Donc seleri twazita icyo zatwita amantuza amadiotics diuretics cyangwa se n'uvuga ibituma umuntu ajya kwihagarika bya buri kanya. Ibi rero bituma ziba nziza ku bafite uruhago rudakora neza rufite ibibazo impyiko zidakora neza ndetse binarwanya ubwandu bw'umuyoboro w'inkari ayo bita UTI urinary tract infections ku bagore. Abagore hari igihe barwara amainfection ajya atandukanye. Iyi seleri yagenda igufasha kugira ngo ubashe kuba warwanya ibyo bibazo. Akandi kamaro ka seleri rero, seleri irwanya indwara zo mu ngingo, kubabara mu ngingo nka za rubagimpande n'izindi ndwara zigiye zitandukanye zo mu ngingo. Akenshi tuzita rubagimpande izi ndwara zo mu ngingo, ndetse ubwo twanavuga ko na gute irimo kuko twayivuze haraguru. Izi ndwara zizwiho kurwanya kubyimbirwa bityo bikarinda no mu ngingo karemano amazi nuko hakabyimba. Kuba kubabazwe bitewe n'izindi ndwara zifata mu ngingo kuzirya bifasha kongera kwisana ahangiritse, bizagufasha rero kugira ngo ubashe kuba. Seleri kandi izakurinda indwara ya kanseri. Muri seleri harimo fotalides, flavonoide na za polisetirene. Ibi byose rero bizwiho kuguhangana na kanseri, bisohora mu mubiri uburozi bwazana kanseri. Si byo gusa kuko harimo na cumarine zikaba zongerera ingufu ubudahangarwa bw'umubiri. Ibi byose rero bituma ibyakangije umubiri bisohoka bityo akaba urinzwe kanseri y'umubiri ndetse n'iyariyo yose, kongera ingufu ubudahangarwa. Muri karoti rero harimo vitamine. Noneho iyo vitamini C ikizafasha umubiri wa mwene muntu no kumwongerera ubwo budahangarwa. Rero ibyo bigahereza seleri, izi mbuto za seleri bikazihereza kuba nyambere mu kurwanya indwara zigiye zitandukanye. Urugero cy'indwara ya asima irangwa hanini no kutabasha guhumeka neza, uyirwaye abahumeka acuranwa umwuka, ndetse n'indwara y'ibicurane n'izindi ndwara za hato na hato zigera zibasira abantu tugwa twato na hato. Iyo ufata vitamini C ihagije bituma izo ndwara uzirinda kandi ukazirwanya. Niyo mpamvu rero iyi vitamini C ari nziza cyane, kandi nanone ibyo twakwishimira ikayiboneka muri seleri. Iyi ndwara izi mboga za seleri kandi zigabanya uburwayi bwa asima ndetse n'izindi ndwara zo mu buhumekero. Izi mboga za seleri kandi zifasha imikorere myiza y'imitsi n'amaraso kubera za fibre nakubwiye, vitamini C n'izindi ntungamubiri zizwiho gufasha mu mikorere myiza y'imiyoboro y'amaraso n'imyunyungugu ibigiye itandukanye. Rero nibyo bihereza iyi seleri kugenda igufasha kugenda ibyo byose bigenda bicamo kandi ukagenda umererwa neza. Izi mboga za seleri kandi zifasha mu gusohora amazi mu mubiri. Seleri rero irimo sodiyumu na potasiyumu, bikaba bifasha bifatanyiriza hamwe mu kuringaniza igipimo cy'amazi mu mubiri. By'umwihariko potasiyumu ituma imitsi y'amaraso yaguka, bikagabanya umuvuduko udasanzwe w'amaraso cyangwa se high blood pressure cyangwa se hypertension. Kurwanya migraine, uyu mutwe w'uruhande rumwe cyangwa se uyu mutwe uribwa cyane kuko bawita udwanywa nuko muri seleri harimo cumarine. Iyi cumarine rero ubushakashatsi bugaragaza ko biterwa nuko iyi cumarine igabanya igipimo cya nitric oxide NO
iyi nitric oxide ijya mu bwonko kandi izwiho kuba itera migraine n'umutwe. Rero iyo ukoresha iyi serere cyane bizafasha kugira ngo iyo kumarine irimo igufashe kugira ngo ibashe kuba yakuringanyiza ibijyanye n'uwo mutwe w'uruhande rumwe cyangwa se iyo bita migraine. Izi serere kandi zizagufasha mu kuvura rubagi impande, kuko twayibonye muri serere harimo harimo ikinyabutabire cyitwa futaride. Iyi futaride rero mu gukora umutobe wazo, mu gukora umutobe wa dusangamo 85% za TNB, ikaba izwiho kugabanya indwara y'imitsi na rubagi impande. Nkuko nabibabwiye nyine yuko iyi sereri igenda irwanya indwara zitandura, ibasha guhangana na diyabete. Diyabete rero sereri zizwiho kuribwa ngo umuntu ahangane na diyabete, cyane cyane kuko zikize kuri fibre, zikaba zerekanywe ko zifasha mu guhangana na diyabete. Akari kamaro ka sereri ni ukurwanya indwara z'amaraso. Gukamura utuzi twa sereri ku ngohe z'amaso birwanya indwara zimwe na zimwe z'amaso, kandi ni mu gihe kuko harimo vitamine A izwiho kuba nziza ku buzima bw'amaso. Si ibyo gusa, kuko binafasha kukurinda kutareba neza bwije no kurwara amaso ugeze mu zabukuru. Kuruhura uturandaryi, akandi kamaro muri sereri rero habonekamo kalisiyumu, ikaba izwiho kwifashishwa mu guhangana n'ibibazo byo mu rwungano rw'imyakura nervous system, cyangwa se ibintu bijyanye na za nerone. Akandi kamaro ka sereri igabanya ibiro, kubera ko nyine birimo za fibre n'ibindi byinshi bitandukanye na za kalori nkeya, ibyo bigatuma rero irwanya ibiro mu gihe abantu bafite ibiro bigiye bifite ibibazo. Rero ibindi zadufashamo izi sereri zadufasha mu bijyanye umubiri wacu muri rusange, kandi ibice byose biraribwa. Ibijumba, ibibabi ari nabyo tumenyereye, n'utubuto, ibi byose bigenda biribwa. Rero mugende mukoresha izi sereri kugira ngo mugende mugira ubuzima buzira umuze. Murakoze cyane, Imana ibarinde mu byo mukora, kandi mugende mumererwa neza. Atarivuze rero mugende mukora subscribe, mukora na share kugira ngo izi video zigende zigera ku bantu benshi bagiye batandukanye. Saravista. Turabasuhuje bakunzi b'ubuzima online TV. Ubuzima online TV ni channel ya YouTube ibagezaho byinshi bigiye bitandukanye, byinshi bizagufasha kugira ngo ubashe kugenda umererwa neza, kugira ngo ubuzima bwawe bugende umererwa neza. Tugira tuganira kuri byinshi byagufasha mu buzima, byinshi byatuma ugenda umererwa neza, byinshi kandi byatuma ugenda ugira ubuzima buzira umuze, byinshi byagenda bigufasha. Nibyo tugenda tuganiraho maze ubuzima bukagenda bumererwa neza. Uyu munsi rero tugiye kugenda tuganirira hamwe kuri izi mboga za sereri. Abantu benshi batagenda basobanukirwa, ariko izi mboga za sereri zikaba zigufitiye akamaro gatangaje.